Saziaci, Signore, con il tuo amore, gioiremo per sempre. Murakoze turi kuri Pacis TV, turi mu kiganiro aho tumaze iminsi tureba kuri sinode, tureba uko sinode yatangiye muri Kiliziya y'u Rwanda na Kiliziya y'isi yose. Uyu munsi turi kumwe n'abatumirwa turaza kureba ku ngingo ikomeye cyane ijyana na sinode gutega amatwi, ariko turaza kubihuza n'icyunamo, turaza kubihuza n'ibikomere bya na jenoside yabaye muri 1994, jenoside yakorewe Abatutsi, ibikomere nyuma yaho, abacitse ku icumu, abishe, abavutse nyuma yaho, abakiri batoya muri ibi bihe, turebe uburyo babayemo muri Kiliziya. Hari bavuga ko bafite ibibazo byinshi bibaza, Kiliziya yiteguye kubakira, kubyumva, gutega amatwi. Ni nayo ngingo ikomeye muri sinode. Abo bose bafite ibibazo bibaza kuri Kiliziya, bibaza ku ruhare rwabo muri Kiliziya, bibaza ku gakiza bakwiye kubona muri Kiliziya, abo bose Kiliziya yiteguye kubatega amatwi. Turi kumwe n'itsinda ry'abiyeguriye Imana. Mu kanya baratwibwira kuko bari muri komisiyo, bamwe bari muri komisiyo ya Arkidiyosezi ya Kigali yiga kuri sinode, ariko nagira ngo batwibwire. Padiri, nagira ngo mutwibwire kandi muramutse n'abatureba. Njyewe ndi Padiri Ildefonse Bizimungu, umusaseridoti w'umuryango w'abapalotini, nkaba ubungubu nyobora urugo rukorera ubutumwa I Kabuga, ndi na Padiri mukuru wa Paruwasi ya Kabuga. Nkaba rero ndi umwe mu bagize komisiyo ya diyoseze ishinzwe abiyeguriye Imana. Murakoze. Frere, nagira ngo mutwibwire, muramutse n'abatureba. Nitwa Frere Andwari Kayijuka, nkaba umufurere umuyobozi ufite nkaba nkorera ubutumwa Nyamirambo, muri komite Nyamirambo. Nkaba ndi umukuru w'iyo komite, ariko nkaba nigisha no ku ishuri ry'imyuga, ishuri ry'imyuga. Nkaba nigishamo etike mu mashuri yisumbuye, ariko nshinzwe ibyerekeranye n'imyitwarire n'imibereho y'abanyeshuri mu mashuri yisumbuye na kaminuza. Murakoze. Nasore, nagira ngo mutwibwire, muramutse n'abatureba. Nitwa Maria Leticia Musanabaganwa, ndi mu muryango w'Abenebikira, nkaba ndi n'umwe mu bagize komisiyo ya Arkidiyosezi ishinzwe sinode. Nagira ngo dutangire dusenga mu isengesho rya sinode. Padiri mukuru, wadufasha ku isengesho. Izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen. Tuje imbere yawe, Roho Mutagatifu, twunze ubumwe mu izina ryawe, wowe mujyanama wacu wenyine, ngwino ugumane natwe, uture mu mitima yacu, twigishe inzira dukwiriye kunyura, twereke n'uburyo tugomba kugendera hamwe. Twe abanyantege nke n'abanyabyaha, uturinde kuba intandaro yo kubusanya. Ntutume ubujiji butujyana mu nzira mbi cyangwa ngo tubogamire mu nyungu zacu. Duhe kubonera ubumwe bwacu muri wowe, tudatatiye inzira y'ukuri n'ubutabera, tugendere hamwe tugana ubugingo bw'iteka. Turagusabye wo gukorera hose n'igihe cyose, umwe bw'Imana Data na Mwana, uko ibihe bisimburana iteka. Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Ndabashimiye. Muri iki kiganiro turaza kureba gusesengura uburyo abantu batega amatwi. Turi kumwe n'abantu b'abarezi, muri Padiri mukuru, umubyeyi w'abantu benshi, yakira abantu benshi muri Paruwasi ya Kabuga, abandi bari mu mashuri n'abiyeguriye Imana bafite amashuri imyaka myinshi, abayozefiti n'abenebikira bamaze igihe mu burezi. Turaza kumva ubuhamya bwabo, uburyo babana n'abana, batega amatwi, bamenya kujera ibikomere bya jenoside yakorewe Abatutsi kuva 1994. Padiri mukuru, nagira ngo mubanze mudusobanurire se gutega amatwi muri ibi bihe, muri ibyo bibazo byose, ese biroroshye?
ese umuryango wanyu cyangwa mu paruwasi ya Kabuga wibonera umwanya mutega amatwi ryari ibyo bikomere byose murabyumva gutega amatwi ni imwe mu navuga mu mirimo y'ubutumwa bwa Kiliziya byeyi wakira abantu bose sinavuga ko byoroshye ariko kandi sinavuga ko bikomeye kuko niba Kiliziya ari umubyeyi umubyeyi ahora yiteguye kwakira abana no kubatega amatwi hari umuryango wa Parutine hari ndetse no muri paruwase ya Kabuga mbereye umuyobozi ubwo butumwa tugakira nk'inshingano zacu kandi tugerageza kubishyira mu bikorwa nk'umubyeyi rero tusaridoti duhora dutegere amatwi abakristu bifuza kuza batugana ku mpamvu zitandukanye kubera ko mu mibereho y'abantu haba hari byinshi bishobora gutuma umuntu azagana Kiliziya nk'umubyeyi yagisha inama cyangwa se afite ibikomere ashaka kwakirwa no guhumurizwa padiri mukuru w'Ikabuga harazwi kwa Yezu nyir'impuhwe mwakira abantu benshi cyane mufite karisma y'impuhwe z'Imana birumvikana nagira ngo tubwire mubakira ryari abakristu baza ryari na yahe masengesho ahuye no gukira ibikomere mubakira mute abakristu buriya muri paruwasi ya Kabuga hari paruwase hari n'ingoro y'impuhwe z'Imana aho hombi abakristu baza bahagana ari abakristu ba paruwase muri rusange baba bakeneye kuza bagana padiri mukuru habaho serivisi yo kwakira abakristu serivisi ya biro padiri mukuru ahuramo n'abakristu ariko hagira na gahunda ya randevu kubifuza kubonana na padiri ku ngoro y'impuhwe z'Imana naho haba gahunda ya buri munsi yakira abakristu batandukanye kuko ku ngoro y'impuhwe z'Imana ho twakira abakristu b'ingeri zose baturutse impande zose z'igihugu ndetse n'isi ntabwo ingoro y'impuhwe z'Imana Ikabuga yakira gusa abantu b'Ikabuga twakira abaturutse hirya no hino birumvikana b'Ikabuga baba ari hafi yabo ariko abaturutse hirya no hino muri arikidiyosezi ya Kigali abaturutse muri za diyosezi zose zo mu Rwanda twakira abavuye mu bindi bihugu baje bahagana baje kuhasengera buri munsi rero haba hari gahunda iteganyijwe uhereye mu gitondo kugera nimugoroba ariko hakabaho n'umwihariko w'isengesho isengesho dutangira saa munani n'igice dushengerera isakaramentu ritagatifu isaa cyenda tukavuga ishapure y'impuhwe z'Imana tukaza gusoza na misa isaa cyenda n'igice iryo sengesho navuga ko rimara amasaha abiri riherekeza ubuzima bw'abantu bahiriwe haza umuntu umwe hari abaza ari amatsinda abo bose bafite uburyo bakirwa bagatega amatwi bakanaherekezwa mu isengesho abandi bakagirwa inama defure nagira ngo tubwire ukuntu umuryango wanyu wowe zifite urazwi mu Rwanda mu burezi imyaka myinshi cyane ariko by'umwihariko mu murezi muri iriya koleji yanyu amashuri sinode mwaratangiye niba mwaratangiye se ni hari izindi gahunda zisanzweho zo gutega amatwi abasore mwigisha kugira ngo ufite ibikomere bakomeye kuri jenoside yakorewe abatutsi binyuranye batege amatwi abaje afite turaziranye n'abayobozi afite ba mu nshingano zacu nk'uko nabivuze ngitangira uburezi nibwo twatoranyije ni ko Monsenyeri Classe washinze umuryango yaturaze umuryango ukaba wo kurera mu mpande zose zibaho zaba byerekeranye n'agatikisimu bigitangira haza kuba amashuri abanza tujya mu yisumbuye ndetse na kaminuza tukaba dufite abakoramo hose mu ngeri zose ariko hose twakoramo nk'abafurere
kuko ushobora gukora ugakora nk'undi muntu wese usanzwe twese turakora ariko uri umufureri ukawuheba Imana ku buryo bw'umwihariko ibyo ukoze byose ubikora ugamije si inyungu ubugamije ubugamije ahubwo inyungu y'ubukorera no kugira ngo umurere kuri roho no ku mubiri ajijuki mu bwenge mu gihagararo mu buryo abaho ahindura ubuzima muri cyerekezo mu buzima ubwe kuva umuryango utangira muri 1929 kugeza ubu dufite amashuri menshi yisumbuye dufite ikiraga gice cya universite hari Nyamirambo ariko bose aho duhurira ni ukurera umwana ufite ireme umunyarwanda ugira icyo azimarira akagira n'icyo azamarira abandi no mu bihe bizaza umva rero ibyo bihagije kugira ngo bibe byaba n'igisobanuro cya sinode sinode ni iki ni ukugendera hamwe ukavuga uti bo turagendera hamwe nawe abo bana bacu turera turabigisha inzira yo kuba bajijuka kandi bakajijuka nawe bari kumwe batangira ku miryango barimo kubera ukuntu tuba twabafashe batangiye aho batuye ndetse bakarenga n'imipaka nawe bashobora kugenda bakiga bakavuga ati twarezwe n'abihe b'Imana niko karanga kenshi usanga ku bantu bakunda n'abihe b'Imana badusaba dusanganye so kuvuga ko turusha abandi diplome ariko uburyo tubifatamo na metodoloji yacu usanga ifite igisobanuro ndavuga rero twabihuza n'isinode turimo sinode turimo iratubwira ati tugendere hamwe ntibimugire umusiga inyuma mushake ko umuntu wese yatera intambwe iyo ntambwe dutera tuyitera ntabwo byoroshye ariko birashoboka iyo umuntu agenda atera agatambwe buhoro buhoro agira akazatera intambwe igaragara kandi yubaka ubuzima bwe niyo ntego yacu nk'abihe b'Imana abayobozi ifite turera hariya na mbere mu bandi turera Maranyondo irazwi nk'ishuri ry'intangarugero ryigisha ubumenyi abana banyu n'abahanga birazwi ariko nagira ngo umubaze noneho uburere uburere turavuga iteme y'iki gihe mu gihe cyo kwibuka hari ibibi by'amacakubiri n'ingengabitekerezo ya jenoside byageje ku Rwanda kuri jenoside yakorewe abatutsi nyine muri 1994 nagira ngo mubaze mugira gahunda ihoraho yo kwigisha abana kubaha umwanya kugira ngo mubatege amatwi nabo ubwabo batege amatwi ese mufite club z'umwe n'ubwiyunge se nagira ngo mutubwire niba mu burezi mutanga mubona icyo kibazo mubwira abana ingaruka ya jenoside nitusobanurire umuryango w'ifura ufite ubutumwa bwinshi muri ubwo butumwa hakabamo no kurera turera cyane cyane abana b'abakobwa ariko muri iki gihe dusigaye dufite n'abana b'abahungu mu mashuri yacu umuryango wa bene bikira nk'indi miryango yose yabiyeguriye Imana ifite ubutumwa bw'uburezi ikitworohereza ni ugufata ishuri nk'urugo abana bakisanzura mu rugo harimo no kuvuga ikibababaje ikibanejeje ikibazo bafite kugira ngo gishakirwe umuti turashimira cyane umubyeyi wacu Kiliziya na nyir'ubutungane Papa Francisco wibutse kutwibutsa kugendera hamwe ariko cyane cyane agashimangira iyi ngingo yo gutega amatwi burya nta muntu ukenera gutegwa amatwi nk'umwana kuko tubana n'abana kenshi tubona ko bakeneye gutegwa amatwi tugira rero za gahunda nyinshi zo kubatega amatwi ya mbere ni ukubabera umubyeyi ukababa hafi mu mashuri dukoramo ari aho abana biga bataha ari aho bacumbikirwa tuba dutuye muri iryo shuri tukabana nabo umunsi ku wundi ndetse nijoro tukamenya ikibababaje kibahangayitse n'ikibashimisha dufite rero za gahunda zo kubatega amatwi kandi nabo ubwabo bagira club zo gufashanya hari club yo kurwanya jenoside hari club
yo kwimakaza umuco w'amahoro. Ayo maklabu dufatanyamo n'ubuyobozi bw'igihugu bugenda buyashinga mu bigo by'amashuri aradufasha kuko bayahuriramo rimwe mu cyumweru kandi buri club ikagira umwarimu uyiherekeza uyifasha. Hari rero n'imyiherero tubategurira uko dushoje igihembwe. Muri cya gihe abantu bita ngo ni shomaje, igihe abanyeshuri baba barangije gukora ibizami bategereje amanota, tubategurira imyiherero dufatanyije na komunote ya Emmanuel ikabafasha gutekereza ku bubi bwa Jenoside yakorewe Abatutsi, ku bibi bw'icyaha, ikabigisha urukundo, ariko bakabona batega amatwi. Twebwe kubatega amatwi ni ibya buri munsi. Iyo hari ugize ikibazo cyihariye tumushakira ubifitemo ubumenyi kuturusha kuko hari abize gutega amatwi. Urakoze Padiri mukuru wa Paruwasi ya Kabuga, nagira ngo babaze muri karisma yanyu harimo impuhwe z'Imana. Mwakira abantu rero bafite ibikomere byinshi binyuranye, ababaye victime bagezweho na Jenoside, ingaruka zabo murabakira. Ariko nkeka ko ku rundi ruhande mwakira n'abantu bagize nabi bishe, nagira ngo baze gusobanura muri karisma yanyu. Imana ni inyampuhwe ariko ikaba n'umucamanza. Hari justice, hari na misericorde. Ikibanza ni ikihe? Bigenda bite umuntu w'umunyabyaha uri imbere y'ibyo bintu byombi? Nk'uko maze kubivuga, Imana ni inyampuhwe, ariko kandi Imana nayo mbere ya byose hari icyo nakita intabera. Imana nayo ni intabera. Ubutabera bw'Imana rero buherekezwa n'impuhwe zayo. Icya mbere ni ubutabera. Ubutabera bw'Imana buduhamagarira kwakira ubuzima uko Imana yabuduhaye, tukemera kuba abantu, tukemera no kubana, tukabana neza. Mu butabera bwayo rero itwibutsa ko umuntu afite agaciro ubuzima. Yo Imana igusha imvura kuba bino kubeza, ko buri wese akeneye kubaho, akeneye ibimubeshaho, akeneye ubwisanzure, akeneye amahoro, akeneye kuba mu buzima uko Imana yabumuhaye. Hanyuma uruhande rw'ubutabera bw'Imana haza impuhwe. Iyo ubuzima butabashije kubaho uko bikwiye bitewe n'imibereho ya muntu, umuntu agira intege nke, ashobora kugera ubwo atagera ku nshingano z'ubutumwa bwe uko bikwiye, bikageza ubwo noneho icyifuzwaga kugerwaho kitagerwaho. Icyo gihe rero impuhwe z'Imana ziza zomora ibikomere, zigatanga icyizere, ndetse zihumuriza utabashije kugera ku cyo yari akwiriye. Twavuga ko impuhwe z'Imana zuzuza ubutabera bwayo. Ikigo cyanyu birazwi muri 1994 ko habaye amarorero rw'abantu barishwe, baricwa kimwe n'ahandi henshi. Abafureri b'abayobozi ifiti kimwe n'abandi bari mu burezi nibo bigishije mu mashuri barize abantu bose. Ni ukuvuga ko mu bishe harimo n'abize muri ayo mashuri batangije. Nyuma yaho nagira ngo mbabaze niba hari abo mujya muhura nabo bize mu mashuri yanyu ariko bagize igikomere kijyana n'amateka ya rya shuri, bahiciwe, bagira ibyago, wenda bakumva batazanagaruka no muri kiliziya, kandi bari barabutoje umuco mwiza. Ubona ute abanyeshuri bahari n'ababonyemo bashinze imiryango n'abandi, ubona uburere mwabahaye bwarakomeje gute kubafasha? Burya uburere bwiza buromora. Uburere bwiza buromora, nta gihe hatigeze habaho ibibazo, nta n'igihe bitazabaho. Ariko uburyo bwo kubyakira, kwakira ibyo bibazo no kubishakira umuti nibyo binyuranye. Koko hariya benshi bagiye basanga ari amateka, kuko iniverisite yaje nyuma ya
iriya jenoside ya 1994 ariko mbere hari secondaire ababyeyi bazo bakatuzanira abana banazo bakavuga ati ndetse batuzaniraga abana ahandi bajya gutora muri leta bakavuga ngo leta tubafata bafite amanota y'amanota agera kuri aya ngaya ariko twebwe twafataga abo bose baje badusanga umubyeyi wakira umwana wese ubusanzwe ahubuka gerageza kumugira icyo agomba kuba cyo ni nabwo uburezi abo babyeyi ukuntu twakoranaga bari baragize ibyo bibazo birumvikana bafite ukuntu banabumura ibyo bikomere ababyeyi bari bafite n'abana bari bafite njyewe ndavuga nti nageze muri 2014 ariko na mbere hose kuva mwaka w'2021 narabikurikiranaga kunaye mu nzego z'umuryango ngomba kureba ibintu ukuntu bimeze ntabwo rero nashobora guca hariya ntagiye ngo ndebe mvugane n'abarimu tuvugane n'abanyeshuri tuvugane n'abafureri barera kandi abafureri icyo nabakundiye ni uko bashyiraga hamwe bose batava mu by'amoko by'iki abarokotse n'abantu bavuga ngo ntibahirwa cyane ariko bose bashyize hamwe bumva ko bagomba kurwanira gusenyera umugozi umwe kugira ngo bubake iryo shuri ryongere ireme kandi abanyeshuri ababyeyi bongere barisange nk'uko ryari rimeze mbere icyo kintu cyanshimishije ni uko kuva jenoside irangira abanyeshuri bongera kugaruka mu ishuri bakomeje kongera kwinjira muri cya kintu cyo kuvuga ngo tugiye mu ishuri ry'abayobozi ifite ntabwo nize numva ibyo kuvuga ngo ibyo amakimbirane ntore ubifite ndumva ashobora kuba yari abifite mu mutima ariko ntawigize avuga ngo ibingibi cyangwa avuga ngo ati hari umwarimu ufite ingengabitekerezo imeze bitya cyangwa umufure ufite ingengabitekerezo imeze bitya basenyeye umugozi umwe ni nacyo cyatumye rikomeza kumera uko rimeze kugeza igihe dushingiye kaminuza navuga rero nti amfete rifite ukuntu yaje rifata ibikomere byari biriho bibiha iyindi sura bibiha ibisubizo kandi ibisubizo birambye n'abo twagiye twakira kugeza umugongo niyo uhuye nabo abarangije bafite amafamiye bafite abana ndetse n'abo ngo bamaze kujya muri universite iyo baje baraza bakavuga ati twarire aho ngaho ndetse bakaza bakubwira ati fureri wowe ujye ugenda aho ngaho hari fureri inde baciye aho ngaho ati rero twakomeje kubona iteka nk'ababyeyi akavuga rero nti nicyo ni ikimenyetso cyerekana yuko iyo umuntu uri umwarimu ukaba umubyeyi ukaba umuntu wigisha ukaba umuntu usana umutima ibyo ukora zashake ntizibura kandi mu buzima bw'umuntu zizakomeza zibeho ariko zifata indi sura y'ikibazo wagishakiye igisubizo burya umutima uratekana wumva kugeza ubu ngubu ririya shuri ryagiye ritanga ibisubizo nabo dusanga ku mashanti bakora n'ahandi bakora n'abandi niyo mbigisha nkavuga ngo ni muri etike nkavuga ngo ntabwo ari isomo nka fizike ntabwo ari isomo nk'intu si n'isomo nka biyoloji cyangwa ikindi kintu ni isomo yo gutegura mu buzima bwawe nanjye kuva mu ngengabitekerezo kuguha umurongo w'ubuzima uko uzaba uko uzabeshaho n'abandi nk'uko uzafasha abandi ndetse gukomeza iyo nzira yo gutunganya umuryango ufite ireme ufite icyerekezo numva cyane cyane rya shuri nuko dukora n'icyo tugamije kandi byinshi tubigeraho murakoze masoro maranyondo uburezi bwa kera masoro abize kera mu mashuri bibuka uburyo mu mashuri habagamo n'amacakubiri ashingiye ku moko abantu benshi baracyafite ibikomere mu mashuri bizemo
agira ngo muduhumurize ko mu mashuri yanyu nta bikorwa bibi by'abana bamwe wenda bakura kwishyiga nk'uko bivugwa ariko nibura mukatwemeza ko nibura ikigo cyangwa se abihayimana mubikurikirana mukabikemura cyane cyane ko abana b'iki gihe n'abana bareba imbere siyanse bareba uburezi bareba bafite imbere ejo hazaza heza bidakenewe ko amacakubiri yabasubiza inyuma ahubwo nagira ngo mutubwire wenda nubwo bitari no mu mashuri yanyu maranyunda ariko mugire inama andi mashuri wenda yigenga afite ubushobozi buke mu burere cyane ko muri muri komisiyo ya diyosezi arikidiyosezi yita kuri sinode ni iki n'iziye nama mwaha ibindi bigo mwaha abarezi mwaha ababyeyi babo babarira kwishyira mu mashuri ya mbere ya jenoside yakorewe abatutsi 1994 hakunze kugaragaramo amacakubiri imirondakoko no gutandukanya abana mu mashuri byatugejeje no kuri iyo jenoside nyine yakorewe abatutsi inama nagira abarezi n'ababyeyi mu mashuri nk'uko tubizi abana dufite mu mashuri ubu ngubu ni abana bato batabonye n'amaso jenoside yakorewe abatutsi ariko basangiye ibikomere natwe abantu bakuru kuko bavuka mu miryango yagezweho n'ingaruka za jenoside yakorewe abatutsi hari ababyeyi babo mu babyeyi babo hari abakorewe jenoside hari abayikoze hari abo yagizeho ingaruka nyinshi zinyuranye tuzi mu mateka yacu nk'abanyarwanda abo bana rero bakeneye guhumurizwa bakeneye gukurikiranwa bakeneye kubabwa hafi kugira ngo hatazagira umuntu ubabibamo umuco w'ikibi umuco w'urwango nk'uko mwarimu bivuze muti hari abakura ku ishyiga ibitari inyigisho zitari nziza zabashora mu mico mibi yazabageza no ku bwicanyi rero nk'uko ari ubuyobozi bwa kiliziya tutagiye kure n'iyi sinode y'ubutungane papa Francisco yadushyiriyeho yo kugendera hamwe n'uburyo bwo kurwanya icyo kibi kuko abatagendera hamwe barabusanya nk'uko twabivuze mu isengesho tuti uturinde kuba intandaro yo kubusanya abatagendera hamwe barabusanya baricana kuko baragongana ntibagera mu cyerekezo kimwe ari ubuyobozi bw'igihugu cyacu nabwo buhora budushishikariza muri porogaramu zabwo mu burezi igihugu cyacu gitanga habamo amasomo menshi yo kurwanya jenoside yakorewe abatutsi kwigisha abana ubumwe kubigisha urukundo kandi babikangurira n'abayoboke ba kiliziya nka kiliziya gatolika turi muri uru rugendo n'igihugu kikabikangurira abaturage bacyo nkumva rero nagira inama ababyeyi kwigisha abana icyiza ubundi umubyeyi ari mu kigo cy'imana umubyeyi n'umurezi bari mu kigo cy'imana umwana yaremwe mu ishusho ry'imana nk'umuntu mukuru ni uguhora twigisha umwana ko ibiremwa by'imana bikwiye kubahwa uhereye kuri muntu waremwe mu ishusho ryayo ababyeyi nibigisha abana icyiza nibigisha abana ubwiza bw'imana n'ibiremwa byayo nibigisha abana urukundo kandi nabo bakundane kugira ngo bababere urugero abarezi mu mashuri nibigisha abana siyanse nibyo nk'uko wabivuze ariko siyanse igire ibe mu mutima n'umubiri mwiza w'umuntu ugira urukundo uzira kwicana nibabangisha icyaha nanjye ndibwira andi mashuri nayo bagenzi banjye nta wari uvuze uti nta mashuri adafite ubushobozi nta bushobozi buhambaye bukenewe bwo kwigisha urukundo urukundo n'urukundo nyine urukundo n'imana kuvuga ko abantu bagomba gukundana nibyo bisaba ubushobozi ariko cyane cyane bisaba umutima umutima w'imana twese rero duharanire kugira umutima w'imana kugira ngo twigishe abantu urukundo ndibuka isengesho ryiza biduhuza twese ibyenda buri mu ijoro igitambo cya misa n'igisho mu duha mu kiliziya ni iziduhuza
biba byagenze bite kugira ngo Kristo mu bice n'ibice habura iki mu ikibazo cy'inyigisho zitangwa ni ikibazo cy'abazakira ni iki twakora ni iki abakristo twakora Yezu Kristo ubwe arahagije kugira ngo duhuze twongere Imana ariko habura iki inyuma kugira ngo twongere twice no ibice cyane cyane ibice bishingiye ku moko murakoze nk'uko maze kubivuga Kiliziya nk'umubyeyi yigisha urukundo inyigisho za Yesu Kristo Yesu Kristo ni umwana w'Imana wigize umuntu kugira ngo atumenyeshe Imana Data idukunda twese atutoze kubaho mu rukundo dukundana kandi niturangiza imirimo dushinzwe hano ku isi azatugeze mu bugingo bw'iteka yaje rero kudutoza kubana neza no gukundana yaje kutwigisha indangagaciro y'umubano mwiza ndetse na kirazira aza kuduhugura kutwereka ko Imana ari umubyeyi wa twese tugomba kubana ikivandimwe ndetse tugaranira twese ubutungane iyo yigisho rero niyo Kiliziya itanga Kiliziya yigisha itanga umurongo w'inyigisho Yesu Kristo yatuzaniye uwo murongo rero ushingiye ku rukundo niba Imana ari urukundo uguma mu rukundo aguma mu Mana n'Imana ikamugumamo ubwo buzima rero nibwo Kiliziya yanyita yigisha kuva mu ntangiriro z'ubuzima bwayo aho rero abantu usanga rimwe na rimwe batandukanira ntabwo biterwa n'uko inyigisho iba yatatanzwe mbese natanga wenda nk'urugero ni nk'umubyeyi umubyeyi abyara abana bona mu kinyarwanda barabivuze ngo indanga ibyara mweru na muhima umubyeyi abyara abana akabaha uburere bwose bwiza akabitaho ariko ugasanga abana rimwe na rimwe bacitsemo ibice bagize imyitwarire itandukanye hakaba umwana wubaha uba ugira imico myiza hakaba n'umwana rimwe na rimwe wigira ikirara akaba ndetse yanahemuka akaba n'ikibazo mu muryango tugarutse gato wenda kuri Kiliziya y'u Rwanda ari imbere ya jenoside cyangwa se no mu gihe cya jenoside ntabwo Kiliziya yigeze iteshuka ku nshingano zayo zo kwigisha urukundo nk'umubyeyi inyigisho y'urukundo abanyarwanda barayihawe ku buryo bunahagije ye ariko icyatugejeje kuri jenoside ntabwo cyubakiye ku buzima bwa Kiliziya hari rimwe rimwe usanga abantu bafite bagira ibibazo cyangwa se imyumvire yumva ko Kiliziya ariyo yakoze jenoside oya ahubwo ni ugukosora iyo myumvire ko Kiliziya ni umubyeyi hari abapfuye hari abamambure abana ba Kiliziya hari n'abishe hari abana ba Kiliziya rero nk'abana nyine bagize umuryango umwe ariko bagira ibyo batumvikanaho bagashwana umubyeyi ari aho mu gihe agakerageza gushaka kubahuza ariko rimwe na rimwe umwe ashobora guca inyuma agahimukira mugenzi we umubyeyi atanabizi nibyo byabaye muri Kiliziya turebye neza ni nako twabyumva nyuma yaho rero nk'umubyeyi Kiliziya ikomeza ku urugendo rw'isanamutima kugira ngo ihumurize abahemukiwe kandi noneho ifashe n'abahemutse bakomeretse kugira ngo nanone bagaruke mu nzira nziza bafate umurongo w'ubuzima bw'ubukristu bagarure umutima w'urukundo bakundane n'abandi bahemukiwe nabo nuko nabo bakitoza ko bakumva ko nubwo babahemukiye wenda hari impamvu zayibateye ariko bashobora kugera gute no guhinduka hanyuma ubuzima bw'urugendo tukunga ubumwe twese tukagendera hamwe ikigero cyo gutega amatwi muri Kiliziya n'urugendo rukomeye cyane cyane muri kino gihe nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi Kiliziya ifite navuga inshingano ikomeye yo guhuza abo bantu ibyo bice byombi by'abakristu hari abiciwe hari ndetse n'abishe bose b'abakristu
baba bari muri prison ndetse ari nabavuyemo baci rubanza bakaba barahawe n'ibihano bakagaruka hari urugendo kiliziya ikomeje by'isana mitima mu gutega amatwi abo bantu b'ingeri zombi zose kugira ngo uwakomeretse wese abashe komorwa ibikomere kandi yiyunge n'Imana ngira ngo niba mubyibuka neza ahagana muri 1999 twitegura ibiri imyaka 2000 kirizima yari imaze igeze mu Rwanda ivanjiri yigishwa mu Rwanda hari urugendo rwa sinode urugendo rwari rwari rugamije guhamagarira abakristu bose kurushaho kuzirikana kuri ibyo bikomere by'amateka twari agera ibikomere byari bigikaze bikiva amaraso navuga bya jenoside kugira ngo nibura abantu batekereze ese uruhare rwanjye rwabaye uruhe nibura yari afite uwo mutima w'ubuhemu agire nawe icyo gitekerezo cyo kugaruka ku rwego rw'ubutabera bw'Imana imva agaciro k'ubuzima bw'umuntu n'urukundo ahamagarirwa abiciwe nabo bari bafite ibikomere byo guhunga abandi bumve ko nubwo ibyo byose byabaye hari ibyabaye byarabaye ariko se noneho aho tugeze dukora iki iyo ntego rero ubukristu butubyarira ubuvandimwe nyabwo yari gacaca nyirisito abantu baricaye babiganiraho ese ni iki cyateye amacakubiri mu banyarwanda ese nk'umukristu uruhare narugizemo n'ubu ese noneho nk'umukristu ni uruhe ruhare nagira kugira ngo abakristu cyangwa se abanyarwanda muri rusange twongere twiyubakemo ubumwe nk'abakristu twigishwe ivanjiri imwe ntituhamagare urukundo urugendo rero turimo rero rwa sinode nubwo ari urugendo rwa kiliziya y'isi yose zagira umwihariko ku banyarwanda ndumva muri iki gihe turimo kuzirikana ku mateka ya jenoside yakorewe abatutsi yashyize ibikomere byinshi mu banyarwanda buriya abanyarwanda benshi barakomeretse hakenewe rero umwanya wo kongera gutegana amatwi kugira ngo twongere turusheho gutekereza kuri urwo rugendo rw'ubukristu bwacu ndetse hakenewe gukorwa iki kugira ngo buri mukristu yiyumve mu rwa rukundo Yesu Kristo yaje kutwigisha kugira ngo abantu twongere tubane mu mahoro ari uwishe wenda utakiri muri gereza akaba abana n'uwo yiciye baturanye bararebana rimwe na rimwe bagahura birashoboka ko bashobora kuba batari biyunga hakenewe rero umwanya wo kugira ngo abo ngabo babashe kubona aho bisanzurira hari uwiciwe nawe uri aho ngaho wenda rimwe na rimwe ugifite ibikomere avuga ati niciwe n'umuntu w'umukristu kandi yaragomba kuba ari we wagomba kugaragariza urukundo akeneye nawe kugira umwanya yisanzuriramo akagirwa inama se akumva agaciro k'urukundo noneho muri urwo rugendo akagira uko abantu bagira intumbero imwe y'urukundo ruhamagarira abantu kubana kivandimwe kuzuzanya no kurema isi nshya y'icyerekezo itanga icyizere Fred nagira ngo mbabaze n'ibindi byinshi kiliziya gatolika mu Rwanda yakoze hari komisiyo zihari za justice et zikora ibikorwa byinshi cyane ndetse umuntu yavuga ko rwose hari ibikorwa byinshi bimaze kugerwaho mu bumwe n'ubwiyunge ni mu bakristu kandi bagiramo uruhare hari mu maparuwasi benshi hari abiciwe n'abishe bahujwe kandi bahuzwa n'abapadiri n'abihayimana basaba imbabazi ku buryo umuntu yakwishimira ko hari ibyakozwe byinshi ariko hari n'ibigikorwa n'ibibazo bikiriho mu bumwe n'ubwiyunge ariko cyane cyane kwiyunga gushingiye no ku ivanjiri nagira ngo mutubwire icyo mutekereza ku rubyiruko nyine rwishe no rugize narwo rugize abanyarwanda benshi barenze 60% turi kumwe n'urubyiruko rukoresha ikoranabuhanga
ntabwo umwana amenya ibyo yabwiwe na se na nyina gusa ntabwo noneho amenye n'ibyo umuntu uyobora yavuze afungura YouTube areba amakuru ashakisha kandi hari abantu bakibi b'amacakubiri haba mu Rwanda haba hanze iyo namwe bagira urubyiruko bagira abandi bayobora amashuri n'ababyereza kugira rero ngo bishobore gufata inzira nziza cyane cyane byajya binavugwa mu nyigisho za Kiliziya babivuzeho cyane bavuga ukuntu mu mwanya wa communication kera ntibanazitinyuka ngo za midiya abantu bavuze uko bashaka bisansure ariko biza kugeza igihe gukeza bati namwe nimuzikoreshe munerekane ukuntu zigomba gukora neza ubwo iyo mwanya wa communication zifite ukuntu zikangura abantu kuko zishobora kubatira ikibazo gikomeye cyane muzikangura ukuntu yandikaga wajya gusanga ugasanga n'umuntu uyandikamo ni umuntu utigeze no mu ishuri inyuma y'ibi byose ukavuga uti byanditswe na kanaka byanditswe na kanaka ariko bakabitwerera kanaka batakora ibigiye gukora ibigore bigiye nubwo no muri iki gihe turimo mwaya de communication udashoboye kuyikurikirana ngo uyihe umurongo ushoboka kuko ari ibirengera abantu bishobora kuyobya abantu hari ugufata nk'ikinyamakuru wasoma ukareba ukavuga uti uriya muntu wanditse biriya ukuri urakuzi ariko dore ibyo avuze ndetse arashaka no kugera kuri kiriya nko mu mashuri rero nk'uko mubibajije turabikurikirana iyo tugiye habaye ibitaramo habaye burya abantu b'abanyeshuri kugira ngo ubamenye ubashyira ngo umukino cy'igitaramo ukareka bakisanzura ukareka bakavuga uko bumva ibintu ukababwira uti nimuvuge uko mubyumva ndetse mutange n'ibisubizo iyo bakubona mu mubyeyi bavuga byose ndetse bakavuga n'ibivuge ko kwishyiga ndetse ukavuga ati furere rero ibyo tubwiye cyangwa uvuga n'ababyeyi bacu ahubwo batubuze ibingibi bakora ibingibi hari n'uvuga ati umujyi mubanza wigisha ababyeyi bacu ababyeyi bacu nabo mukumva neza natwe tuzumva niba rero mugiye nkundi abanyeshuri abanyeshuri kuva aho ngiye hari muri 2014 kenshi tugenda tubona ahantu muri sogonde yawe muri univerisite ariko iyo umushyize mu mucyo ahubwo ni ibintu wowe utatekereza ahubwo turi bawe twebwe turi abantu bazima ariko babyica ni bariya ahubwo ati no buriya mujye mubitondera bari bafite ukuntu babayeho bafite ndetse aho bagejeje bafite bamwe nk'ukuntu bababaye ahandi bafite ukuntu bashutswe ariko mwebwe aho mugeze nk'abantu b'abanyeshuri abantu b'abaterambere abantu isi cyane cyane u Rwanda rwacu rutizeho urundi rumuri rwiza ni mujye mu murongo ugaragara cyane cyane umurongo w'ivanjiri ivanjiri ikwigisha kugira neza ivanjiri ikwigisha kubabarira ivanjiri ikwigisha kurengera ibi byose by'amacakubiri n'ibindi ivanjiri ikubwira yuko wowe nk'ikiremwa cy'imana uri mu ishusho ry'imana imana igukunda imana yaje gushaka gukiza yaguhaye n'ubwo bushobozi bwo guhindura nawe babe bakaba beza kandi birashoboka burya iyo byatangiye hari ku ishuri uwo mwana ukashobora kumwifatira ku buryo agira umutima mwiza ndetse akaba avamo n'ibyo by'iwabo niwe mwarimu mwiza wa mama niwe mwarimu mwiza wa papa niwe mwarimu mwiza waho atuye kuko n'umubyeyi ashobora kuza kuvuga ati uzi ko umunyeshuri yambwiye ibi uzi gusa ngusanga afite igihe wigishije neza ubu bibye imbuto nziza iki kizamarira kiziya
ikizamarira leta iyo kizamarira iyo miryango ariyo dutezeho ihindukire myiza y'ejo n'ejo bundi avuga rero nti njyewe ukundirwana twari tugiye gutangira mu ishuri batangira muri garidiyene umwana yabona umurera ufite wa wundi ngo wize uzi gusoma no kwandika gusa ngo niwe muri gardienne ushaka umuntu wabyize ubizi shaka umuntu wa wundi nibura ushobora gusimbura umubyeyi we nka 80% 60% niyo adahari uvuge uti uwo mwana biriya ibyo akwiye hariya ishobora yari kibyumare ubundi uzazamukagira no muri primaire ugasanga afite ukuntu indi myumvire yavanye hanze hasi niwe uzagenda akagira muri université akavuga ati bire byose naho nakora ikibi ariko ibyo wanyigishije ibyo kiza yanyigishije ibyo umwana wanjye yanyigishije bishobora kunteza imbere ugateza imbere n'igihugu bifite umurongo n'ibiriya buri abanyarwanda bazi ubwenge kandi abanyarwanda barumva iyo wacishije mu nzira y'ukuri inzira y'isanamitima ukavuga uti bimeze bityo bimeze bityo noneho tugiye kujya muri sinode iyo sinode mwebwe irabareba nimutange mufate biriya bibazo mubisubize uko mubyumva mutange ibisubizo kandi mukurikirana ko n'ibyo bisubizo bifite ukuntu bifite ireme bigenda bihindura abantu bashobora kugira bakavuga ati bo bakagira bari wasubira bakavuga ati hariya harananiranye hariya harageze niba wabwira nabo bakavuga ati aha haba hapadiri aha haba umwarimu kanaka aha ngaha haba barabizi ariko iyo ageze ngaho akavuga ati njyewe mbona nagira ntanagirane usanga batanga ibisubizo byiza cyane nkaba nizeye ku isinode twinjiyemo turimo n'ibisubizo bizaza bizadufasha kurushaho kuba abantu bazima bashobora kubaka igihugu bashobora kubaka icyizere bashobora kubaka indi miryango kuko kuri iki ikibazo gikomeye cyane ubu ni imiryango kubera ubukene kubera indi myumvire kubera ibyo wabona kuri televiziyo atanasobanukiwe agapfa kumera byose yarahindutse imwe irahinda ariko ishobora kwegera nk'ubungubu iyo bageze mu nzu ari kera ukuntu bavugaga bakavuga ati kuwa gatandatu azasenga abakecuru nko muri ejo ejo bundi hazasenga abantu bo mu rugero nyine ejo bundi hazasenga abajene za groupe de priere amfite bari barafite ikintu bakora cyane kuko bararangizaga ngibyo bamaze gufata bamaze kubyumva bakabijyana mu rungano rwabo bikarenga n'urungano ahubwo bigafata ukuntu abantu ayo matsinda yose agenda yibonamo niba ubwo n'umuntu ufite imyaka 50 ufite 50 80 ufite 80 20 ufite 20 icumi ufite icumi uzamwumva neza gusumba umusaza uri aho ngaho ugomba kumva cyangwa umwana ugomba gusa n'urera akumva wowe ugomba kumutekerereza ariko iyi sinode icyo nayikundiye ni uko kenshi bagiye bagira ayo matsinda kandi amatsinda bakayaha ubwisanzure mu kiganiro tumaze mu mwanya nagira ngo noneho tugere ku musozo abatumirwa bacu batuganire neza bafite ubumenyi bafite ubunararibonye mu kurera abana mu gutega amatwi abakristo nagira ngo wenda banaduhe n'ubutumwa mbere gusoza nagira ngo masere mutubwire n'ubuhe butumwa mwaha abantu bari muri ibi bihe tunabihuza nyine no kugendana muri sinode murakoze turabashimira ko mwadutumiye muri iki kiganiro muri iki gihe kiliziya gatolika ku isi yose iri mu mwitozo wa sinode yo kugendera hamwe bikaba bihuye n'igihe nanone turimo muri kiliziya gatolika cy'igisibo aho tuzirikana ububabare n'urupfu bya Yezu Kristu
ariko bitugeza kwizuka biduha ubuzima bigahura by'umwihariko n'amateka yacu nk'abanyarwanda aho tugiye kwinjira mu gihe cyo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 tukaba tugiye kubyibuka ku nshuro ya 28 nkaba rero natanga ubutumwa buhumuriza buri munyarwanda kuko twese twagizweho ingaruka na Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 ariko nk'uko turi muri ibyo bihe bitatu bikomeye navuze ari ukugendera hamwe ari ukwibuka no kuzirikana ububabare urupfu n'izuka bya Yesu Kristo twibuke twubaka ubuzima bwacu nk'abanyarwanda nk'abakristu nk'abantu bamenye Imana nk'abantu bashaka kwiyubaka nuko duharanira ku iteka ryose icyiza kizaganza ikibi by'umwihariko nk'umurezi n'umubyeyi w'abana barererwa mu mashuri bakaba bari mu biruhuko ndabashishikariza gukomeza kugira umutima uhunga icyaha ugaharanira icyiza bagira ubumenyi buhitamo icyiza barwanye ikibi maze twese twubake umuryango mwiza w'Imana n'umuryango nyarwanda mwiza murakoze urakoze nagira ngo frère namwe mugire ubutumwa mutanga nanjye nabashimira kwa mwadutumiye muri iki kiganiro kije mu bihe bikomeye bya Kiliziya no mu bihe bikomeye bya Leta bikuzuzanya none bikaba bihuye ndetse n'ibiruhuko by'abana ku buryo ubu batuje bari imuhira nkaba nasaba ababyeyi gufata abana babo ibi bakabihuza ntibabihuze n'ibya kera gusa ibibi byo kubabara byo kumva yuko imbere yabo nta buzima buhari ahubwo babona ko byose bishobora guhinduka iyo umuntu yafashwa na Yesu waje akabana natwe akababara nkatwe agapfa akazuka akatwereka yuko ubuzima bushoboka inyuma y'urupfu ari ubuzima nkaba nasaba abanyeshuri kwitonda bakumvira ababyeyi bakagendera mu nzira nziza inzira igororotse inzira yo gushaka kugendera hamwe ariko mu cyiza ntibarebe biriya bibahuma amaso nkuko nigeze mvuga ari mu de communication ziriho zirafasha pe kandi na nziza ubu nta muntu yazihungira iyo zikoreshejwe neza zikora ibintu byiza byinshi bishoboka nacyo cyatumye n'iterambere ibaho n'ubuzima bwinshi bugahinduka neza ariko bukoreshejwe nabi bitera ikibazo abantu bagenda bagomba bitera bikaba byatera ndetse n'ibyago bikomeye ngasaba umuntu wese bigisha twitangiriyeho nk'uko turi aha ngaha muhaduhamagaye kugira umutima w'umubyeyi akumva ko ikibabaje umwana umwana ni uwacu ni umwana wa Kiliziya ni umwana w'igihugu ikibabaje umubyeyi ukennye ubabaye urwaye ndetse ushobora kwiheba no mu buzima twe kumwegera uko dushoboye kwaba kumufasha kuri roho no ku mubiri no kumwigisha ku bibazo arimo ashobora kubona igisubizo niba yemeye akagororokera ijambo ry'Imana akagororokera abo bamufasha mu gusana imitima akagororokera abo bamugira inama mu nzira nziza nkaba saba n'abategetsi
ngubwa duha umurongo mwiza kandi dushima kubakomereza aho ngaho cyane cyane bakaduha imirongo migari tugomba kugenderaho kugira ngo iki gihugu cyacu gikomeze kigira ireme gikomeze kiyubake gikomeze kuba ntikibe igihugu cy'imisozi igihumbi ntibaze igihumbi aho kibe igihugu cy'ibisubizo birenze igihumbi birenze ibyo bibazo dushobora kwibaza tukaba rero twongeye nkaba nakongera guhumuriza abo bose bakomerewe bafite ibibazo cyane cyane muri bihe tugiye kwinjiramo nkaba ni turi kumwe Imana muri kumwe kandi Imana niyo gisubizo mu buzima bwacu nkaba nifuriza n'abanyarwanda bose amadini yose anyuranye kuzakora iki cyunamo tukagisohokamo turi abantu bakomeye abantu bafite umutima w'ubumwe abantu bashobora gukorera hamwe abantu bashobora kumva yuko iyo dukoreye hamwe nta cyatunanira ukabona bagiye gusabira umugisha w'Imana abanyarwanda bose murakoze iyi mesaje cyane cyane n'iteme twanaganiriyeho ibikomere byaturutse ku jenoside ese ni kimwe abwira abakristo kugira ngo bature baganire babiganire hagati yabo babigeze kubashumba mwatanga iyi mesaje murakoze mbere yo gusoza nagira ngo mbanze nshimire Patrice TV yadutumiye kugira ngo tuze tugire ubutumwa tugeza ku bakristu ndetse n'abanyarwanda rusange dushimira ndetse n'abaduteze amatwi bose uyu mwanya twabashije kubona kugira ngo tuganire kuri uru rugendo rwa sinodi cyane cyane kuri ingingo yo gutega amatwi gutegana amatwi bijyanye n'ikigihe turimo cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi icyo nasaba mbere na mbere ni ukurushaho kumva neza urugendo rwa kiliziya aho rutuganisha kiliziya mu rugendo insanganyamatsiko ubumwe ubufatanye ubutumwa kiliziya mu rugendo twimirije imbere ubumwe ubufatanye n'ubutumwa tukaba rero wenda ubutumwa twaha abakristu ndetse n'abanyarwanda muri rusange ni uko iki gihe turimo cyakagombye kuba igihe cy'amizero cy'amizero dukore sinodi turushaho guharanira ubwo bumwe bwacu duharanira ubwo bufatanye ndetse n'ubutumwa bwo kugeza ivanjiri y'urukundo Yesu Kristu yatwigishije birasaba iki rero birasaba ko ari umukristo n'umunyarwanda buri wese afata uwo mwanya wo kurushaho kujya muri urwo rugendo kwinjira muri urwo rugendo ariko tugafata cyane cyane uwo murongo wo gutegana amatwi tubihuje rero n'iki gihe cyo kwibuka jenoside yakorewe abatutsi tuzi neza intego yayo ndetse insanganyamatsiko twibuke twiyubaka birumvikana ko tugomba guharanira kubaka imitima y'abakristu n'imitima y'abanyarwanda tukaha umwanya rero ubwisanzure bwa buri wese abakristu nibagire umwanya w'ubwisanzure bagire bafate umwanya wo gutega amatwi no kuganira ku mateka ya jenoside yakorewe abatutsi habeho igihe cy'ibiganiro ari mu rwego rwa kiliziya nk'uko byatangiye abakristu barimo baraganira ku bibazo wenda
ishobora gutuma ubuzima bwa kiliziya butagenda neza cyangwa se ibibazo abakristo bafite haba umwanya wo kwisanzura ntidutinye kuvuga ukuri kw'ibiturimo dutinyuke kuko muri uko gutinyuka tugafunguka niho dukira nibyo bikomere abantu nibatinyuke begera abasaseridoti abapadiri n'ababyeyi n'ababyeyi muri kiliziya biteguye kwakira buri wese ufite icyifuzo ufite ikibazo ufite n'ibikomere kugira ngo nibura asubize umutima impembera ndetse muri ibi biganiro bizatangwa muri iyi minsi bijyanye no kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi 1994 habaho n'umwanya wo gutinyuka kuganira rimwe na rimwe ku bintu by'ingenzi by'indangagaciro y'abanyarwanda ubumuntu n'ubunyarwanda byubaka ubumwe byubaka amahoro byubaka ubufatanye byose bigatanga ubutumwa ari ku bato ndetse n'abandi n'abanyamahanga nabo bazatwigireho nkaba numva rero iyi sinode yakagwiye kudusigira twese icyerekezo cyiza icyerekezo cy'amizero yubakiye ku mutsindo wa Kristo biri amahire ko nk'uko umuvandimwe mwene bikira amaze kubivuga iyi sinode tuyirimo twibuka Jenoside yakorewe Abatutsi tunazirikana ububabare n'urupfu n'izuka bya Yesu Kristo n'ibihe bikomeye ari iby'ubuzima bwa kiliziya ari n'ubuzima bw'igihugu muri rusange twerekeza amaso yacu ku mizero dufite muri Yesu Kristo waje munsi mu isi aje kudukiza atuzaniye inkuru nziza y'umukiro bityo buri wese yumve ko afite inshingano yo kwiyubakamo ubumuntu yo kubaka ubumuntu muri mugenzi we yo kubaka ndetse icyizere icyo bwite cy'ejo hazaza ari kuri we kuri no kuri mugenzi we ndetse ku banyarwanda bose ndetse no ku isi yose kubw'ubutumwa tw'abantu tuganasoza dushikariza abakristu kugira uruhare cyane cyane muri iyi gahunda tugiye kwinjiramo ijyanye no kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi aho buri wese yagombye gufatanya na buri wese tutagarukiye gusa ku madini ahubwo twumva ko nk'abanyarwanda duhamagariwe kugendera hamwe twubaka ubunyarwanda ndasoza rero nifuriza abantu bose imyiteguro myiza y'umunsi mukuru wa Pasika Pasika ari nawo navuga umusozo w'urugendo rw'ububabare urupfu n'isuka bya Yesu Kristo turonkeramo amizero y'umukiro n'ubugingo buzahoraho bishingiye kuri iryo sezerano Yesu Kristo yadusigiye ko yemeye kudupfira kugira ngo natwe aho turi tugirirwe imbabazi ibicumuro byacu buri wese yumve ko ejo hazaza hari mu biganza by'Imana kandi ko Kristo yatsinze urupfu atsinda icyaha atsinda ikibi cyose ni muri we dushobora kubona ibisubizo uwumva rero afite ibikomere ni yirundurire mu biganza bya Yesu Kristo azaronka ingabire z'umukiro akire ibikomere kandi agire n'amizero y'ubuzima uzahoraho iteka murakoze murakoze n'ubutumwa bwa padiri mukuru wa paruwasi ya Kabuga ariko akaba yaje ari uwihaye Imana uturuka mu muryango wa Panota padiri mukuru turabashimiye murakoze twari kumwe n'umufureri uturuka mu muryango w'abayozefiti fureri turabashimiye twari kumwe n'umubikira umuyobozi w'ishuri ry'imaranyondo umwene bikira abasore turabashimiye turakomeza no gushishikariza abakristu bose iki kiganiro gukomeza kuzirikana ku bibi by'amacakubiri ku bibi by'ingengo bitekerezo ya Jenoside turabwira cyane cyane urubyiruko turashima ariko ko hari n'abanyarwanda benshi badafite iyo ngingo y'ibitekerezo batifitemo amacakubiri babana bashyingirana bigana bafitanye ubucuti ariko kandi tukabwira n'abantu bake bakomeza kuba ibizozangano baba ababyeyi abakoresha imbuga nkoranyambaga bibwira ko babiba ikibi ko nta cyiza kibibi
by'amacakubiri nta cyiza cy'ingengabitekerezo ya Jenoside. Murakoze, dukomeze dukurikire ibiganiro bya Pacifist TV. Saziaci, Signore, con il tuo amore.